uri mu nzego z'ibanze ukubita abaturage, amusore ntabwo waba akiri umuyobozi, aba arimo gukoresha kuba umutegetsi. Inzego z'ibanze zigomba kwitondera abaturage, no muri politiki hari icyo bivuze. Iyo inzego z'ibanze zibaye bruto, haza pressure kuri political system y'ubutegetsi. Ubutegetsi wabubona ukundi, kandi wabonye ukundi icyo kiba ari ikibazo. Muri politiki rero bajye babitekereza icyo biba bivuze. Umuco wo kwibyimbya no gukomera no guhangana waturutse, umuco wo kumvisha no gukubita umuntu kugira ngo umwereke ko uri umuyobozi, uri umutegetsi waturutse. Umuco si w'u Rwanda. Brutality igomba guhagarara, yewe no mu nzego z'umutekano. Fata umuntu niba yanyuranyisha n'amategeko, yishe n'amategeko, niba unakora muri RIB mufate, mwambika amapingu, mujyane kumufunga. Nongeye kugusuhuza nanagushimira gukurikiye Ukwezi TV muri aka kanya, aho waba uri hose. Abadukurikira tuzi ko bari hirya no hino, haba mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye. Tujya tubona twereka ko badukurikira bari mu bice mu turere 30 twose tugize u Rwanda, ndetse n'abari hirya no hino mu bihugu bitandukanye n'imigabane itandukanye ku isi. Mwese mukunda ibiganiro byacu kandi muduha ibitekerezo. Uyu munsi turi kumwe na Robert Mugabe, umuntu dukunze kuganira ku ngingo zitandukanye zireba ubuzima bw'igihugu, imibereho myiza, politike n'indi bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bimaze iminsi bivugwa. Robert Mugabe mu minsi ishize wabonye ku mbuga nkoranyambaga bavuga gitifu wo mu karere ka Gakenke wakubise umuturage umumotari. Byagiye binabaho kenshi tukumva gitifu yataye muri yombi. Nibyiza kubona mu majyaruguru muri Musanze yabakubise umwana w'umukobwa nabo barafungwa, harimo n'abadaso n'iki. Ariko kenshi usanga bimenyekana biciye ku mbuga nkoranyambaga. Hari n'abavuga bati biramutse daciye ku mbuga nkoranyambaga ntibyakurikiranwa. Iyo usubiye ku nzego z'ibanze usanga mu bintu bakunda gukangurira abaturage harimo ikintu cyitwa kutihanira. Babwira umuturage ngo niba mugenzi wawe gukoreye ikosa wikwihanira. Ariko se ku kibo ibyo bintu bikomeza? Nkawe wenda mu mboni ya Robert Mugabe ubibona gute? Murakoze cyane kongera kunyakira. Mbonereho n'umwanya wo gushimira abantu bose badukurikirana, bakurikira ibi biganiro mubagezaho. Icyo kibazo kizanamo ibintu bibiri bikomeye. Cyambere uko nyumva, cyambere kizanamo ikintu cy'abaturage. Abaturage benshi ntabwo bajijutse mu buryo bwo kumenya ngo niba mfite ikibazo ndagiturane. Icya kabiri, niba afashwe n'inzego z'umutekano arabyitwara amate. Icyo nicyo kintu cya mbere cyo kuvuga ngo abaturage bazi uburenganzira bwabo, bazi n'ibyo babujijwe. Noneho hakazamo aka kabiri yenda k'icyo kintu cya mbere ko kuvuga ngo iyo bafashwe n'inzego z'umutekano babigenza bate. Ikindi abayobozi, ikindi cya kabiri, abayobozi bo bashinzwe iki? Abayobozi ntabwo basimbura inzego z'umutekano, ntabwo abayobozi basimbura inzego z'ubutabera. Abayobozi icyo bashinzwe no kumenya ibibazo by'abaturage, bakamenya ibikeneye intervention ya leta, bakabikorera na budget, ndetse bakamenya no kuvugira abaturage. Umuyobozi mwiza numenya kubana n'abaturage kandi akabijwi ryabo akanamwibonamo. Umuyobozi mubi nukoresha igitugu ngo bamutinye. Ni wazera muri ibyo bintu byo kwihanira. Hano hari inzego muri iki gihugu zishinzwe guhana ubakoze amakosa cyangwa wishe amategeko. Mbonero nakanya ko kubwira inzego za reserve force z'inkeragutabara mwitondera abaturage, tondera abaturage. Biriya narabibonye, hari n'ahandi nagiye mbibona. Izo kesi mu by'ukuri ni nyinshi, bamwe barahanwa babikora, ariko
ukabona kubera icyo bamwe bo mu nzego z'ibanze bahanwa kubera guhohotera abaturage, ariko bikongera bigakomeza. Bibonamo ikintu aricyo nahereyeho, abaturage bazi uburenganzira bwabo, bazi niba yahohotewe n'umuyobozi urwego aganamo, azi nomero yahamagara mu gihe yaba yahohotewe n'umuyobora. Hari n'abo mujya guhereza interview bagasigara inzego za daso, niba ari daso, niba ari n'abandi b'inkeragutabara babiruka inyuma babuza amahwemo. No, iki gihugu gifite inzego zubatse, buri rwego ibireba polisi birazwi, ibibazo bireba igisirikare birazwi, ibireba ribu birazwi, ibireba inkiko birazwi. Ntibakakurege mu rukiko ngo uhamagare itangazamakuru, polisi nikakubwira ngo hagarara ngo ujye gushwana nabo. Niba unarengana, polisi kurenganyije, emera bagufate, ugaragaza akarengane, uwo wakurenganyije nawe umurege ahanwe. Noneho nuvuga uti hano narareze, ndego uyu muntu ukora mu nzego za leta yamuhutaje cyangwa se yamuhoteye, bityo sinarenganurwa, icyo nacyo twagifata nk'ikindi kibazo tukagikurikirana nkacyo ubwacu. Ariko abaturage boye gushaka guhangana. Na kera barabivugaga, nuko wabivuga uyu munsi bamwe ukabye, sigaye mbona mvuga ibintu bakabyenterpreta uko bashaka. Na kera barabivugaga ngo induru ni Rwanda n'ingoma, ariko kubera ko mbivuze gutya baravuga bati Mugabe yagize atya. Cya kiganiro twakoze ubushize bavuga bati ngavuge ni perezida akora ibyo ashinzwe gukora mu gihe cye, perezida wa repubulika, bindi gihe nikigera niba hari n'ibindi ateganya n'icyo gihe nacyo azagisavinga ariko amenye igihe cye ntarengwa. Icyo ndashaka kuvuga si uko perezida ari we wishyiraho, ndashaka kuvuga ko mu gihe FPR Inkotanyi ishyaka rye rikimugiriye icyizere rikamushyiraho, n'abaturage bazakomeza kumutora. Actually akenshi cyanekereze ko perezida wa repubulika Paul Kagame uriho yiyamamaje nk'umukandida independent, FPR igatanga umukandida, Kagame yamutsinda. Niko nekereza kubera ko hizi popular, abantu benshi bamurebamo umutekano wabo n'iki, nubwo ari inzego zishinzwe umutekano, ariko buri gihe ubona n'umuturage ufite ikibazo yifuza ko cyagera kuri perezida wa repubulika kugira ngo gikemuke. Nicyo cyizere bamufiteho. So nekereza yuko ishyaka rye rikomeje rikamutanga nk'umukandida, nicyo nashakaga kuvugana muri cya kiganiro. Nubwo bamwe bagifashe ngo ese ngo perezida ngo Mugabe ngo aravuga ngo perezida ngo niyo ukomeza kwiha amajwi ni oya, ariko ni muri iyo myumvire. So ikibazo cy'abaturage gushaka guhangana n'inzego z'umutekano ntabwo ari byiza, yewe n'inzego z'ubuyobozi. Niba urwego rw'ubuyobozi cyangwa se abantu bakora mu buyobozi bakubwiye bati ibi n'ibi wibikora, byubahirize. Nusanga udashaka kubyubahiriza bigeze ku zindi nzego, ubabwira uti ariko ibi bintu umuyobozi adutegeka kubahiriza sibyo, ndabona biteje n'ikibazo iki n'iki. Inzego zirahari nyinshi, umuyobozi w'inzego z'ibanze ashobora kuguhotera ukabigeza kuri RIB cyangwa polisi, yewe n'ingabo. Hari n'inzego zo ku turere za NISS ziba zikora. Robe, ngira ngo tuvuze akenshi tujya tuvuga mu Kinyarwanda ngo dukoma urusyo dukome n'ingasire, tuvuze kuri babayobozi bakubita abaturage, ari gihe twanareba nyine muri yanderuka muri kuvuga ngo ese umuturage yaba yitwaye gute ku muyobozi. Nityo nko mu nzego z'umutekano ni impande ebyiri, ari umuturage vis-a-vis n'umuyobozi. Nitureba nko mu nzego z'umutekano, ariko mbabarira umuntu uri mu nzego z'ibanze ukubita abaturage, amusore ntabwo aba akiri umuyobozi.
aba arimo gukoresha kuba umutegetsi. Kuyobora ni influence, gutegeka no gukoresha igitugu. ngira ngo nabonye na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu honorable Jean Marie Vianney Gatabazi agaragaza yuko atabyishimiye abantu nk'aba atari bo bayobozi cyane u Rwanda rukeneye. Hanyuma rero muri bya bintu nyine byo kumvikana ku iyubahirizwa ry'amategeko cyangwa ry'amabwiriza mu gihugu, tujye nko ku nzego z'umutekano. Nigeze kuganira na commissioner of police John Bosco Kabera, umuvugizi wa police. Ni ibiganiro twakoze bibiri bikurikirana mu bihe bitandukanye. Rimwe namubazaga ikibazo cy'abantu bavuga bati inzego z'umutekano ziraduhohotera iki. Nyuma yaho rero twagiranye ikiganiro, hari umupolisi umwe cyangwa mu DPC yo mu karere kamwe ko mu Burasirazuba wakubiswe n'umuturage. Ejo bundi twakoze inkuru, ejo bundi musibejo hari inkuru twakoze wumva atari ishyano. Hari Kimisagara DPC gukubitwa n'umuturage. Hari Kimisagara aho umuturage mu byo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid, aho abaturage bakubise umupolisi mu mabwiriza. Ndabyumva. Amabwiriza afitemo ikibazo. Nacyo ndaza bagafata umuturage akatinyuka gufata umupolisi, ndetse umukuru w'umudugudu waho twaganira tubwiye ati umupolisi kubera n'uburakari uwari umukuriye yese amwambura imbunda ngo ataba yagira reaction mbi. Nabonye hari abagize ubwo ntabwo wankubita mfite imbunda. Wankubita mfite imbunda nkakurasa. None se imbunda ni iki? Mbere yuko ndinda umutekano w'igihugu cyane cya mbere ufite imbunda urinda umutekano wawe. Ni nabwo uri sure yuko uri ubasha kurinda w'igihugu nawe uri safe. Iyo ufite imbunda niyo kurinda umutekano w'abaturage ariko n'uwawe. Kuko ntabwo warinda uw'abandi udafite umutekano. Ucyumva gute cyo kuvuga ngo DPC mu beza polisi mu karere yakubiswe n'umuturage? Harimo ibintu bitatu. Ikintu cya mbere harimo cyane cyane ndabijyana n'ibintu byo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda no kurwanya coronavirus. Ariya mabwiriza ni meza ariko harimo ikibazo. Ikibazo kirimo ari nacyo nekereza yuko abantu bo mu nzego za leta bajya babitekerezaho. Yego ntabwo nekereza yuko banga abaturage, oya, ariya mabwiriza ari ku neza zacu, ariko umuturage aya mabwiriza yagize ingaruka mu rwego rw'akazi, mu rwego rw'imibereho, kubona icyo kurya, frustrations ziba nyinshi, tempa zikazamuka. Umupolisi yajya kubahiriza agasanga nawe wabaye victim y'umuntu umwiyahuzi. Waburaye, wabuze uko yishyura inzu, ufite stress z'ibibazo byinshi, akaba yamumarira izo stress. Ariko muri training y'abapolisi harimo no kumenya kuresistinga stress mu gihe uhuye na situation iri confrontation nk'iyo. Si ngombwa ngo kujya kurasa kubera ko warakaye, oya. So aho ngaho harimo ikibazo mu mabwiriza, harimo ikibazo birimo gutera ndetse na depression. Niyo mpamvu nayekereza yuko mu Bwongereza bamaze gufungura no muri actually bazafungura no icyumweru gitaha ibintu byose burundu, na minisitiri wabo w'ubuzima yavuga ati tubwize ukuri Abongereza corona bayifate nka grippe naho izajya nitwibanire. Ariko burumva bafashe izo ngamba bavuga ngo bamaze gukingira abarenga 60%. Yego ariko 60%. Actually ibyo bintu byo gukingira abantu bamwe abandi ntibakingirwe nibyo bituma covid izana variants urazumva. Yego kwihindura. Nibyo bituma virus ikomeza kwihindura, ukumva ngo haje ubwoko bushya bwa virus, ngo ya virus none yahinduye ubukana. Ubu ngubu abantu benshi bafite variant ya delta ntabwo baba bari umutwe cyangwa ngo barigire grippe, ubabara gusa ingingo z'umubiri ukabura umwuka. Iyo umaze amasaha 72 utarajya kuri oxygen urapfa. So icyo nicyo kibazo cyo gukingira abantu bamwe bake abandi ni ikibazo. Ariko nekereza yuko bafunguye atari ukubera ko to yo gukingira yazamutse cyane. Ikivuga ibyo wenda uburyo ibihugu bigenda bimanaginga, nabuze nsoma mu gihugu cy'Ubuyapani, igihugu gikize ariko bashyizeho bateye minisitiri ushinzwe kubanya depression muri iki gihe niyo zo nshingano.
urumva hari ibindi bintu ubuzima n'iki ariko depression ishobora kuba yaratewe nuko abantu batabasha kwidagadura batabasha ubuzima bwabo busanzwe urabona ubuzima bwonyine buduhereza stress nyinshi cyane cyane z'imibereho ekonomi ziba zitameze neza kubera nyine iki cyorezo n'ibindi amafaranga naboneka so ibyo rero kutagira amafaranga bikabyara stress zituruka ku izamuka ry'ibiciro bituruka ku bukode bw'amazu bituruka kutabona umwanya wo kwishima kwidagadure urabona nuza lockdown ya mbere iba mu Rwanda hari ikintu televiziyo Rwanda yari yakoze cyo kunyuzaho indirimbo abahanzi bakabatumira bakaririmba biriya byafashaga muri depression ariko ubu noneho n'ibihari biritwa ntabwo ari lockdown ariko abantu barataha saa 12 ugasanga rimwe na rimwe akaba yagera no mu rugo akabona umwanya wo kwitekerezaho nta n'icyo kurya afite cyane cyane yuko aba yiriwe akenshi abakiriya nta ba purchasing power bayifite cyane n'abakozi bakora muri leta abakozi bakora muri leta bapfa ku kazi amasaha y'abarazwi so amasaha bazira nibwo bashobora kugura ikintu bagasanga amaduka n'amasoko birakinze ni wa mucuruzi nabona amafaranga iyo depression yagera mu rugo akabona abana bamusaba iki n'iki so iyo frustration uburyo inzego z'umutekano zishobora kumubwira ngo injira mu rugo iwawe ukinge akabarwanya nabo atari uko yari afite umugambi wo kurwanya nabo rero impamvu haba hakeneyemo n'imyumvire itandukanye njya ngira ikibazo cy'imyumvire filozofiya yanjye ku butabera itandukanye cyane n'iya Minisita Busingye Minisita Busingye ibyaha bigwiriye atekereza ko kuzamura ibihano ariko nyamara umuntu wakoze ikintu akiba bakamufunga cyangwa se yahohoteye umugore we abanyumve neza se inshigikiye ihohoterwa ariko agafungwa yafungwa ariko ntidutekereze uko abana bazabaho mu gihe ariwe wari utunze uwo muryango usanga wa muntu harebaye uburyozwa cyarafunzwe ariko what about family isigaye biragenda bite urumva ko kumwe mu bihano bihabwa bitangwa n'inkiko ushobora gusanga agiye gucibwa ihazabu izakurwa mu mitungo iva muri wa muryango kandi hasigaye abana rimwe na rimwe naho urukiko rutamukiza haba ariko umuntu niba yaratunze umuryango ari we wakoraga kugira ngo umuryango ubeho bikarangira afunze nafunzweho ibi ndabizi uragaruka ugasanga ibintu byasubiye inyuma ugahera kuri zero kuko ubona bishobora gutuma umuntu ahubwo agwa mu bindi byaha gusa niyo mpamvu mu gifungo aspect y'igifungo n'uburyozwa cyaha hakwiye kureba na social aspect kandi urukiko rukajya rubyumva rukabishyira into consideration ariko muri ibyo byose ntabwo nshyigikiye abaturage bahangana aho umuturage yisanga yakubise DPC buriya DPC ni umuntu uba ukomeye yabashinzwe umutekano w'abaturage mu karere ni district police commander so uramukubise gusa uba ukoze iki uriho urumva ikibazo urimo guteza nose kari wari uyoboye abapolisi bose bacungira umutekano nawe abaye depressed nawe agafatiye imyanzuro ako karere kabaho gate sinifuza kuba mu gihugu aho ntasanga abaturage bahanganye na polisi ntabwo mbyifuza ntabwo ari byo ariko nanone inzego zibaze zigomba kwitondera abaturage ese no kubera iki no muri politiki ari cyo bivuze y'inzego z'ibanze zibaye bruto haza pressure kuri political system y'ubutegetsi ubutegetsi babona ukundi kandi wabonye ukundi icyo kiba ari ikibazo muri politiki rero bajye babitekereza icyo biba bivuze biriya nabyo rega bishyira pressure kuri perezida wa repubulika na system ni iki ubona ariko nanone twe kugira ngo tugire tubebeze nabyita kubebeza ariko irindi jambo ry'ikinyarwanda ngo duse nkaho dushyigikiye brutalite y'abaturage ku nzego z'umutekano
ntabwo ibyo byakwihanganirwa ntawe wabyemera kubera ko nicyo justice system imaze. Ariko abantu nka daso yego ariko usigaye ubona nayo noneho yahinduye approach kandi ntekereza ko approach yaba ari nziza byo kwishyira hamwe bakubakira umuturage ukennye iki bakababibonamo nk'abantu babo kabona yuko n'ushinzwe umutekano awushinzwe ku nyungu z'uwo muturage. So n'abapolisi bamwe n'izindi nzego bagira inama yuko oda yo kuyobora ntabwo iruta uburenganzira bw'umuturage. Umuturage ni umuntu ukomeye cyane, so abantu bose babe cautious. Ikindi ni stress duterwaho n'ingaruka za covid ye ku ntandaro yuko twiheba usanga abaturage batanye mu mitwe n'inzego za leta n'ibikunda. Ariko n'ikindi cy'ingenzi cyane nekereza civil liberties uburenganzira bw'umuturage bugomba kwibandwaho cyane, tugafata umuturage with care, icyubahiro cye n'agaciro ke mu gihugu ye kuwandagazwa n'inzego ahubwo zishinzwe kumuhereza ko icyo cyubahiro n'agaciro ke. Inzego z'ibanze bakubita bagahutaza abaturage nta tegeko ribemerera, naryo nta tegeko mu Rwanda rihari rihereza uburenganzira umuyobozi w'ibanze cyangwa se inkeragutabara gukubita umuturage. There is no written law, nta tegeko ryanditse rihari. Tukiri kuri ibyo umuntu yanibaza ati kubera iki ndavuga cyane kuri ibi by'amabwiriza yo kurinda icyorezo cya covid ariko ubona kwigishwa n'izo nzego z'ibanze usanga n'abaturage bavuga bati muyitegure mukora ibi n'ibi mwambara agapfukamunwa y'amabwiriza yo kurinda covid gitifu agiye kuza. Kuki abaturage buri gihe bumva ko bagiye kubikora kubera ko ubuyobozi bugiye kuza uko kwiyumvamo ibintu yuko bibareba kumvamo ko ari ubuzima bwabo kari kuki bikomeza kuba ku kigero cyo hasi? Uzi ikintu muri physics bita inertia irakora no mu baturage. Ikintu cyose kiba gishaka kuguma muri state kirimo habaho ikintu gisa nkaho kigihagarika cyangwa se kigihindurira icyerekezo akaba resistance. Urumva namwe yo mugenda mu modoka umushoferi agafata feri vuba abaturage imitwe bakubitana imitwe, iyo ni inertia. So hari gahunda nziza za leta izana cyangwa se hakaza ingamba zo kurengera abaturage ariko mu muturage habamo ikintu cya resistance to change cyangwa se resistance to any behavior nawe yabimufitiye akamaro akazakishimira ariko nyuma yarabanje kugihakana. Ibi bintu byo kuva amanegeka bamwe bagiye babivamo batabishaka, ubwo abari mu mazu begerejwe ibikorwa remezo n'amatara n'iki baba mu nzu amapartments batishyura they are okay. Nubwo bamwe bavuga bati aha ni ahantu bihuriye n'isambu yanjye, ariko iyo sambu nawe wari kuyimurekera ni ukuzategereza ko abona abayigura ariko ntabwo ayibyaza agaciro. Hari nacyo cyatumye na cya kiganiro twe gukorana icyo kwambura abaturage ubutaka nacyo cyabyaye resistance nyinshi. Abantu bavuga bati murashaka twamburisha ubutaka batumva. Mu kiganiro twigeze gukorana ku bijyanye n'amategeko hari aho wavuze uti baba abayobozi baba n'abaturage bakwiye kwigishwa amategeko cyane. Wa mu gitifu w'umurenge ukubita umuturage ese harimo nawe ko batazi ya mategeko kuko byanze bikunze niba ziko ari cyaha gihanwa n'amategeko yakacyitwararitse? Abanyihanganira igisubizo ngiye kuguha kirebite extreme. Mu bantu mvugaho ntabwo harimo abayobozi bakubita abaturage. Umuyobozi none atuvugana yakagombye kuba yarafashwe. As we speak now,
iki ni igihugu kigendera ku mategeko, n'umuyobozi n'umuyoborwa nta muntu uri hejuru y'amategeko. Amategeko aratureba mu nzego zose. Ubu none hatuvugana uwari perezida wa South Africa witwa Jacob Zuma ari mu maboko ya polisi, arakurikiranwa ibyaha bya ruswa, ariko cyane cyane ibyo byaha nubwo ari byo bitumye afungwa. Urukiko rwaramuhamagaye yanga kwitaba. Ibintu nk'ibyo ibyo kumva urukiko se byo nabaye perezida urukiko se urukiko rwanjye ruramukatira ku cyaha cya contempt of the court, gusuzugura ubutabera. Amezi 15 uyu munsi polisi yari igiye kumufata, arabimenya ko bari buze kumufata, byuka ari abijyanira. Icyo ni ukuvuga ko umuntu yaba ari perezida yaba ari umuturage wo hasi, twese nta muntu uri hejuru y'amategeko. Amategeko niba yigisha, ariko nta kuntu twakwigisha amategeko nk'ubu ntitwemerewe gukora inama n'abaturage kubera ingamba zo kwirinda covid. Ariko twese tugomba kwirinda ibintu byo gushaka hari urabona business zifunga saa 11, abaturage saa 12 buri muntu agomba kuba yageze mu rugo, sibyo? Ariko ugasanga amwe mu makaritsiye cyangwa mu turere tumwe barakingisha abaturage nyuma ya saa 6 bakora, cyangwa saa 10 abaturage babe bafunze. No, leta yavuze saa 11. Gusanga umuturage kumufungisha saa 11 zitaragera ubu muhohoteye. Kandi edayiri wibuka ko ari busabwa umusoro kw'ibyo acuruza. Itegeko niba ibwiriza rije rikavuga leta ni saa 11, ni saa 11, ntabwo ari saa 10 n'igice, ntabwo ari saa 10:55, saa 11 nibwo amaduka afunga. Hanyuma hari ikintu tugeze kuvugaho cya depression, ngira ngo ni ibintu byo kubona abayobozi bakubita abaturage biri kuzamuka cyane mu bihe bya covid, bishingiye cyane cyane ku kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya covid. Ariko nabyo impamvu bizamuka biraterwa na central government pressure iriho. Ujya ubona imibare, ndumva hashize iminsi birarwa atangiye kugaragara imibare y'abakira covid, usibye ko byabaga mbere. Ariko abapfa nabo irazamuka cyane. Abapfa ni benshi kuko nta muntu ugikira, benshi barapfa. Government ifite iyo pressure kandi ifite inshingano zo kureba uko yarengera abaturage. None ikabwira inzego z'ibanze abaturage nibo bahiriza amabwiriza. Uriya nawe yazana pressure kuye hejuru akaza umujinya w'utura abaturage. Ariko ntabwo ari byo. Kandi rega nabo ni abantu bo mu nzego z'ibanze nabo baba depressed, baba frustrated, bamwe n'agashara kaba katarasohoka. Hanyuma uyu muturage rero ufite iyo depression, ubuyobozi bubyitwaremo gute mu kubasha kujera abo bantu bafite iyo depression? Koresha ubwenge kurusha imbaraga. Ubwenge ni bwiza. Ganiriza umuntu, mwumve. Ejo bundi nagiye kugura imiti y'umutwe, numva mbabara umutwe cyane. Noneho ngaruka saa 12:30. Nari mfite aka envelope karimo imiti mvuye kugura. Noneho umuntu umwe wo mu nzego z'umutekano aramagarika kugenda amasaha yarenze, amasaha ya kafi yageze iki. Nari ndwaye, ngiye kugura imiti ko yinyereka, ndayimwereka, nyereka ordonnance ya muganga. Ndamureba ndamubwira, mwereka ordonnance ya muganga, uru rukiko se? Cyangwa uri umukoresha wanjye uragira ngo sinumva aho uhurira n'inzego z'ubuvuzi? Are you concerned se ku buzima bwawe? Ayiterera hejuru cyane, hamagara abagenzi be ngo ndamusuzuguye iki. Ndabihorera. Baza baravuga baranuka we.
ndabareba ndaceceka. Urabona nk'uko nakubwira ari ibintu bitakincira ishati ngo wanutse nuka nawe rangiza frustration zawe. Ikibazo ni icyo uri bunkore. Haza umuyobozi wawe kuki usuzugura abapolisi iki ndamwihorera si we mbaza ndambwira ngiye kukubwira ariko nagusaba ngo ntege amatwi ni ikintu kimwe gusobanura uko byagenze kandi n'uwo mupolisi nasuzuguye mumumagarire nawe yumve dusobanura uko byagenze nisanga ndi mu makosa rwose mumfunge kandi tugende mu rukiko ariko nimusanga nawe ari mu makosa mumuhane ngo yango base we mbwira byageze bite ndamubwira amasaha kafi yageze ndabyemera akuna ngiye kuri farumasi kugura imiti hari imiti isaba ordonnance ya muganga hari imiti idasaba ordonnance ya muganga mweretse imiti aravuga ngo ni urwitwazo ngo mwereke ordonnance ya muganga mbwira ukuntu naba mbabara umutwe none ahandi iwanjye nkahita nirukanyira kwa muganga kiyo nagiye pain killers nzamakaruma cyane ko niyo miti usanga amafarumasi menshi ntashobora kuyiguha udafite imiti isaba muganga ntabwo abafarumasi bashobora kuyiguhereza iyo miti udafite ordonnance ya muganga ariko hari imiti y'amagenerique y'amakaruma urugero ni urwara igifu ubuze imiti ufata ntabwo ukeneye kongera gusubira kwa muganga genda ufate za capsules niba ari pain killer urwaye umutwe banza ufate iyo miti umivuka izidi pata ushauri wa daktari fata ayo makaruma umutwe ugabanuka nutagabanuka ejo uzarebe muganga kukumbwira ngo uko ndeshya uko n'imyaka mfite ngo nditwaze imiti kugira ngo nice amasaha ya kafyu byarangiye gute n'umuyobozi umuyobozi arabyumva ndamubwira ntose kubyumvise urumva arabona ndasuzuguye umupolisi atabayemo kutumvikana ntabwo waya ikibazo n'uwo mupolisi umubwire kutagira ikibazo cya complexe de superiorité kumva ko ari hejuru cyane niba umucarenginze ngo abifata ko ari ko amusuzuguye ubundi igipimo cy'agasuzuguro ni iki itegeko rivuga iki ku gasuzuguro itegeko rihari rihana agasuzuguro ushobora no kusuzugura ukandeba igitsure jyewe mugabe hako mu Kinyarwanda baravuga ngo igitsure kitaguhatse ukita ngo niyo ndoro so kundeba naho wandeba ugacira hasi amacandwe nagushira murajya kuryama uruhuke cyewe ubwo sije wansuzugura ntako wansuzugura mugabe ntabwo bishoboka kunsuzugura nizo wansuzugura ngambwira ikintu wakora cyagaragara ko usuzuguye hari umuyobozi umwe ahantu mu nzego z'umutekano nawe n'ibyo wavuze byo kutamenya amategeko yafunze umuntu ngo yaramutumye aranga ubona ko umuntu ushaka kubona umuntu avuga ati genda ngura akantu hariya sha undi aramubwira ati se ngiye urampemba ati yasuzuguye afande ariko nyuma nyine baramureze yasanga mu by'ukuri nta kosa yakoze kuko kumutuma akanga kujyayo akanambwira ati ntabwo uri umukozi wawe muri code penale nta ngigirimo ibihano yego kuko ayo ni amategeko y'umuco adashobora gufungirwa nanjye nkutumye kubera ko ngurusha imyaka wanyubaha ariko wanze no kungirayo nta tegeko riguhana ushaka kumpana muri societe ejo ugabura n'umushuti wanjye duhuriyeho utitewe namubwiye wenda nansuzugura bya biri waza no gusaba mu dufite icyo dupfana mu muryango wanjye gusaba y'umugeni cyo cyanga cyo kurega mu misango niba gushyingire va kuri ibi ngibi by'imisango isigaye imeze nko kuyererutse n'ibyaha bakorega ari ibyaha gusa byo kugira ngo abasaza baganire ariko kera mu misango ibyaha bavugagamo byabaga ari amakosa wakoze cyangwa umwe mu muryango wawe bumva uyu muryango usabamo umugeni utakagombye kusaba umugeni kuko ari umuntu wabakoreye icyaha
byaba ngombwa icyo cyaha mwasanga ari cyo mukacyemera, mukemera icyiru mukanamuhongerera, uwo muryango mukawongera, mukabahereza inka y'impongano, mugashyingira. Ureke iby'ubu ngubu basigaye bangiza imisango y'ubukwe yo gusaba umugeni, bagahimba ibyaha kugira ngo barebe abandi niba bazi tekinike z'ikinyarwanda zo kubyikuramo, ariko ntabwo ari gutyo byari bimeze. Mbere bazanaga ibintu mu by'ukuri byabaye. Icyo kintu se cyo baba muri abayobozi wenda w'inzego z'ibanze cyo kumva ko autorite yawe kubera ko uri umuyobozi ntabwo ushobora kuyitiranya n'icyo itegeko rivuga. Itegeko ntabwo itegeko ryemerera gutuma umuntu, nta tegeko rihatira umuntu kumutuma, ntaryo. So niba tuvuga kugengwa n'amategeko nayo, jyewe wanuma nkagutumikira kubera ikinyabupfura n'umuco nareraga, ako ntabwo najyayo ngo kuko uri afande. No. By the way, narabivuze afande bivuze boss, ni Igiswahili afande ni ukuvuga boss. So you cannot be my boss unless you pay me. Ariko si mu Rwanda usanga n'umusivili afata umupolisi mukuru cyangwa umusirikare mukuru kuko bamenyereye ibintu byo kwita ba nyakubahwa, umuyobozi. Abanyarwanda benshi ubona ari ingoma amashyi, bazi guhakirizwa no gushyeshya no gushyenga ibintu bya databuja hano iki, uburyo byageze no muri gereza. Muri gereza bimeze gute se naho? Usanga umuyobozi yaje bagakoma amashyi, bagakora ibintu bya animation bimeze nk'ibya emerenide. Twaragororotse, twiteguye gufatanya amenya ngo n'Abanyarwanda kubaka u Rwanda rwiza, amashyi bakayakoma. Mbega animation ni slogan bafashe mu mutwe. Banabikora kugira ngo bagaragaze ko ari nta makemwa. Si byiza se? Kihe simbyemere. Niba waragororotse reka tubirebe mu mico yawe no mu myifatire. Don't put waragororotse cyangwa ngo nugera muri gereza ariho werekanira ko uri umunyamuryango ukomeye wa FPR. Yewe umunyamuryango ukomeye uba waragumye hanze. Ako kuba warajemo hano nuko wahemukiye igihugu, wahemukira na wa muryango wawe. So stop this. Ntabwo wajya kubikora? Nkurikize. Urumva na animation zakorwaga n'aba... Ntabwo najya muri animation Mugabe. No hanze simbikora. No mwitorero nuze ko mwagiye sinajya. Rega jye ntabwo ndi umunyapolitike. Ariko ushobora kumvira abanyapolitike? Kubumvira ntabwo ari ihame. Politics ikorana na persuasion, ntabwo ikorana n'amabwiriza n'amategeko ya. Kunshyira mu myumvire ya politike ni nk'idini, ntabwo babihatira. Hari inyito iba mu nzego z'ibanze ukanaka n'igipinga kubera ko nyine ibyo byose atajya bijyamo, atajya muri n'ibi. Gupinga iki se? Erega ahangaha naho imvugo y'igipinga nta nubwo negetswe no kuyoboka. Jyewe ikintu ushinzwe no gucunganwa n'amategeko. Hari amategeko nishe, hari uwo nabangamiye, ariko kumbwira ngo ndagendera mu myumvire runaka ya politike nshaka kuyihitamo cyangwa se sinyemere, ni uburenganzira bwa muntu bwo kwishyura ukizana. Ni itegeko nshinga rivuga ko umunyarwanda afite uburenganzira bwo kubarizwa mu ishyaka runaka cyangwa no kutagira ishyaka abarizwamo. Ubwo burenganzira burahari, ariko ntabwo wajya kundirimbisha animation. Ni gute umuturage uhiriye mu cyaro akwiye kubahiriza amabwiriza n'amategeko ariko yirinda ko mu kubahiriza unugaragaza uburenganzira bwe atazagirana ibibazo byihangana n'inzego z'ubuyobozi cyangwa z'umutekano? Hari amabwiriza amwe abaturutse mu mategeko. Umuturage agomba kumenya amategeko. Hari amabwiriza amwe, ndago urugero,
niba ishyaka ririmo kunyura mu bayoboke baryo risaba umusanzu, ntabwo bivuze ko ugiye mugabo utaba muri iryo shyaka ngiye kurihereza umusanzu. kuba nari yayo umusanzu ukanyita igipinga ni ikibazo cy'ubuswa kiri kuri wowe. wowe usaba wowe unyita igipinga kuko uba urijije. ntabwo buri muntu wese agomba kugera aho abarizwa muri politiki. hariho abantu nkanjye batagira ishyaka barizwamo, ariko bashobora kwemeranya na ideology runaka y'ishyaka, ariko not necessarily ko abaye member of that party. So ubwo binumvikane ko kutaba mu kintu buri gihe ntabwo bivuze ko ukirwanya. Ngiye nshobora no kuba urugero, nshobora no kuba nari mu ishyaka runaka ariko narirwanya. Wemera ibyo rikora, wemera nemera ibyo rikora ko ari byiza, ariko atari ngombwa yuko ndi member of that party. biteganywa n'itegeko nshinga. So Robert, reka ngushimire, ngira ngo abadukurikiye babyumvise, baba abayobozi ndetse gusa icyanyuma dusoza amategeko. Kumenya amategeko ni byiza cyane, haba ku bayobozi no ku baturage cyane, kandi ni ibintu by'ingenzi. Wihatire byibuze narabivuze ubushize ko abaturage bavuga ngo yenda amategeko aragoye, base n'ibihangane bamenye code penal, bamenye igitabo cy'amategeko ahana ibyaha, bamenye igitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Yego, ariko banamenye, banafate mu mutwe. Nose ko bafata imirongo ya Bibiliya ya Korani mu mutwe. None amategeko agenga igihugu cyabo n'abantu ubwabo, uko babana n'uko bakwiye gusabana, bigengwa na byibuze bahere kuri code penal, kuri iryo tegeko rigenga ibyaha n'ibihano muri rusange. Bahereho base basome na constitution. Ariko bagire ikindi, abantu bamenye kubahana. Kubaha bigutwaye kwicisha bugufi. Ese ibintu byamangara no guhangana, iyi esprit yo guhangana no kumvisha yaturutse kuki abantu batumvikana? Kuki niba bakubwiye bati hari corona ukanabubireba ihitana n'abantu, kubyubahiriza bigutwaye? Niba bifite nicyo bigutwaye wakwihanganye, ibihe bibi birarangira, ariko igihe mu nikirangira ubuse uratekereza yuko uwo muturage wakubise DPC, nubwo DPC nta kintu yamutwaye, amategeko iyo ari cyari kumutwara byanze bikunze. Tuvuge n'amategeko katabaho, tuvuge ko bashobora no kubyirengagiza ntibashyire itegeko ariko wowe uraryama ugasinzira ukumva ufite ishema yuko wakubise DPC. Iyo myumvire yaturutse kumva ko wakubise DPC ushinzwe umutekano wawe. Why? Ni gute uryama ugasinzira ukumva warabikoze? Kuki udahaguruka byibuze ugashaka nizo gabagabo kamusaba imbabazi? Ni umuco w'u Rwanda, umuco wo kwibyimbya no gukomera no guhangana waturutse, umuco wo kumvisha no gukubita umuntu kugira ngo umwereke ko uri umuyobozi, uri umutegetsi waturutse umuco w'u Rwanda. Brutality igomba guhagarara, yewe no mu nzego z'umutekano. Fata umuntu niba yanyuranyisha n'amategeko, yishe n'amategeko, niba unakora muri RIB mufate, mwambika amapingu, umujyane kumufunga. Wishyiraho ibintu byo gushaka kumwandagaza no gushaka. Niba umuntu ntabwo arimo kuresistinga arrest, kuki umufatira muri rubanda kugira ngo umwandagaze, mukamufata amapantaro n'amashati nk'ahari igisambo? Why? Umuntu ntabwo arimo kuresistinga arrest. Niba umweretse arrest warrant, mushyire hirya umwereka arrest warrant, ubwo tuvugane, nakwitaba umwereka arrest warrant, tujyane hariya, urafashwe. Hanyuma mwambika amapingu, mushyire mu bwubahane, mushyire mu modoka agende. Ikindi, niba nawe yumva ibyo bamushinja cyangwa ibyo bamukekaho bamubeshyera, nagende neza yisobanure, aho kugira ngo arwaniraho.
inzego zose zikubahana, inzego z'ubugenzacyaha zikubaha abakekwaho ibyaha, cyane cyane ko aba agifatwa nk'umwere kugeza icyaha kugeza urukiko rumuhamije icyo cyaha, hakabaho ubwubahane. Ikindi niba inzego z'umutekano zubahiriza gahunda iyi n'iyi bakakubwira, koroherana, kumvikana, kubana neza, kwicisha bugufi, izo ni indangagaciro z'abanyarwanda zidakeneye umubwiriza butumwa uza kubikubwiriza, zidakeneye ko byandikwa mu mategeko. Ese naho umuntu mwaba muri ku kigero kimwe akuruta ubukuru, kumuhagurukira bigutwaye iki? Kwa gutuma itaba ukagenda, wakwemeye ukagenda, bigutwara iki? Kuki umusaba ngo ukeretse umembye? Ubu muco wa kinyarwanda uruta cyane n'amategeko rimwe na rimwe, cyane gufasha mu kuyubaha. Yego. Murakoze. Reka ngushimire cyane, ngushimire ku mwanya wafashe, harimo inyigisho ndetse n'ibisobanuro bitandukanye baduhaye, cyane ko uri n'umunyamategeko. Reka nshimire kandi buri wese afashe umwanya agakurikira iki kiganiro, umuyobozi ndetse n'umuturage. Nkeka ko buri wese iki kiganiro hari icyo cyamufasha. Murakoze cyane. Nabubwira ngo ibihe byiza, naho gutaha.